tubitega amaso turebe gusa nuko bishobora gukurana none intambara natangiye kumva abantu bavuga ko hari intambara ya gatatu y'isi yose ishobora kuba mubaye mutari abanyeshyari mubaye mutari abanyeshyari ntabwo mwakumira itangazamakuru ntabwo bari kumira icyo impamvu yo kuri kumira y'ishyari rya n'abantu muri kubona bari kwikorera udufaranga dukeya mwavuze muti natwe turadushaka ubundi se mukora bimwe ubundi se mukora ibi mukeneye kurya nta kindi kibicaraho nta rukundo mufitiye abo bakobwa mushaka mugamije kubacuruza mutanabafasha nabo gushaka amafaranga mwongeye kwirirwa nshuti bakunze Umubavu TV online nizere ko mumeze neza cyane nkuko mukomeje kugenda mubitwereka ko mumeze neza barabakora comment bagatubwira bati turabakurikiye turabakunda turabashima cyane kubw'ibyo bikorwa rero byiza bitwereka ko turi kumwe namwe iyo dukora ibintu mukatugaragariza ko turi kumwe namwe mukabitwereka biyo byiza cyane kadufasha ubu ngubu rero nagira ngo mbabwire ko abakunzi b'Umubavu TV online tugiye kujya tugira ibiganiro mpaka tugiye kujya dukora debate tugakora ibiganiro bitandukanye tugakora analyse zitandukanye mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kubanezeza no kubashimisha ibi biganiro rero bizajya mubibona bizajya biza bigaruka ku buzima busanzwe ubuzima bw'amatorero atandukanye ubuzima bw'igihugu ibihugu bitandukanye tukazajya tubiganiraho tunabigarukaho tugira ibiganiro bitandukanye dukora analyse zitandukanye na mugenzi wanjye nawe nabibwire hanyuma uyu munsi tubabwira icyo tugiye kuganiraho ibyo tugiye kuvugaho tugiye gukoraho debate murakoze cyane twahirwa Jean Baptiste turakoze Theo n'abakurikiye Umubavu online yego aha Jean Baptiste rero niwe tugiye kujya tubana mu kiganiro tukajya dukorana ibiganiro bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kunezeza abadukurikira batandukanye bari hirya no hino bari mu mpande enye z'igihugu cyacu nibwo tugiye nibyo tugiye kujya tugarukaho uyu munsi rero reka turebe inkuru iri gutrendinga cyane cyangwa se igezweho kuri ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran ntago biri gucana uwaka Jean Baptiste ntago biri gucana uwaka abahanga cyangwa abanariza bakunda kuvuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigize umupolisi w'isi bakomeje igipolisi rero ati zigize umupolisi w'isi aha ngaha rero tugiye kugaruka ku iyitwa ry'uyu musirikare ukomeye muri iki gihugu cya Iran wavugishije abantu benshi uri kuvugwa cyane yitwaga rero ni Qasem Soleimani yarasiwe i Baghdad yarasiwe i Baghdad muri Iraq ariko ni umwe mu nkingi za mwamba z'igihugu cya Iran aha ngaha rero ejo hari agafoto nabonye perezida wa Iran yagiye gusura umuryango we umukobwa wamubaza ati ninde uzahorera ninde uzahorera papa perezida wa Iran yahise amusubiza aramubwira ati ni umuntu uwo ari we wese njye nabonye ntuza abaturage benshi bari baje kwakira umurambo uriya mu generali baje ku kibuga cy'indege bambaye amakanzu y'umukara baje ku kibuga cy'indege ubona ko ubwabo na ubwabo bagaragazaga umujinya mwinshi ibi ngibi rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabikoze igamije kugira ngo ngira ngo hari bwari uburyo bwo kugira ngo bakomeze babyutse hari umujinya wa Iran no gucunga umutekano muri kiriya gihugu dore ko bavuze ko ari igitero cyagabwe ku manywa y'ihangu n'indege z'abanyamerika bakamugabaho igitero baramwica harapfa nuko nyine arapfa ariko ntabwo byakiriwe neza ndetse n'abategetsi ba Iran n'abandi bose n'abaturage cyane cyane ko ubundi ku bantu b'abayisilamu cyangwa se baciye mu idini ya isilamu abo babita abakafiri mu idini ya isilamu bavuga ko ubundi umuntu agukubise urushyi nawe umwongeza urundi ariko se ahubwo Theo wowe ku ruhande rwawe koko iyo urebye neza witegereje neza ubona biriya bintu ngarutse muri za 2003 ngewe ubu ngubu ntabwo ndi kureba uriya mu general wa Iran wapfuye uyu munsi ahubwo ngarutse muri za 2003 ndeba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zijya muri kiriya gice kirimo Iraq kirimo za Iran mu burasirazuba bwo hagati
nubundi batatseyo batatseyo bajya gushinza Iraq ko yakoraga ibitwaro bya kirimbuzi epuruta nta byari bihari nkasanga kenshi na kenshi ko aba republika kenshi iyo bafasha ubutegetsi ubona byanze bikunze hari hari ntambara baba biteguye guteza hirya no hino mwisi hari hari ibyo mba ntekereza nkubu ngubu ndimo ndibaze se Donald Trump mu minsi ishize nibwo inteko ishinga amategeko yari yamweguje ndetse umutwe w'abadepute wari wamweguje hasigaye kugira ngo gusabibe confirmed n'abasenateri abasenarero burya niho afite imbaraga nyinshi bafite aba republicans benshi muri sena niyo mpamvu kandi nibo bagomba gukonfirma byose ntekereza yuko ari n'amayeri hari y'abaperezida bari bo bose ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo batubesha buri ngo demokarasi bo bareba igice gifite ingufu akaba aricyo bashyiramo n'abimbaraga ahandi bakahoroshya kugira ngo nibiba bazagaragariza amahanga ko perezida ari umuntu ushobora kweguzwa perezida ari umuntu ushobora kuvugwaho n'inteko ishinga amategeko nyamara bizapfira hehe muri sena kuko buriya uzajyaho ushobora gusimbura Donald Trump nubwo ubutaha yatsinda ubutaha akajyaho abademokrate nabo ubwabo iyo bageze muri sena bariyeranje bagashyiraho abasenateri ku bwiganze bwinshi ku buryo inteko ishinga amategeko bakavuga bati niyo bashake hajyamo abonetse abari bo bose nibankuraho bazaza muri sena bite bihagarara ugasanga akenshi na kenshi ibyo babikora ni kwambara uruhu rw'intama kandi ari impyisi imbere ari impyisi nukwereka abantu ko byanze bikunze abanyamerika bafite demokarasi bashobora bafite n'ubushobozi bwo gukuraho perezida watowe ariko bikajya imbere ni bimwe muri gumaguma yigeze kubirimo Rafiki yigeze kuvuga ngo ni kata na Bulldog yabivuzeho ni kata baba badukirinye hariye urumva n'ibinyamakuru byo muri Amerika nka za CNN inkuru nabonye byagiye bivugaho ni inkuru zijyanye na ahubwo naha abanyamerika baherereye bashobora kugirwaho n'ingaruka za kirya hari utumenyetso twatangiye kugenda tugaragara aba gutera ahantu hari ibirindiro by'abanyamerika hano hirya byabaye muri Kenya ari shababu yarabikoze ejo bundi ariko ibyo bakoze mu ntuza ntago bakeneye kubivuga ngira ngo rero ni ibintu biza kudatanga isura nziza y'ini ntambara ishobora no kubyutsa indi ntambara y'isi yose igihe ibi bavuga byaba bibaye kandi hari abantu buriya bakomeza cyane cyane amahame yabo cyanze bikunze biriya bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati na ni bihugu by'abasilamu kandi ubona byanze bikunze bifite ubumwe ni ikintu rero kitatanze image nziza kandi ntago turi burebe ku basilamu gusa turareba ibihugu nka Russia turebe Korea ya ruguru bifite uko bitiyumvanamo na Amerika ntago rugimbizi abo ngabo bose rero baraza n'ubundi bopoza ku gikorwa nka kiriya abanyamerika bakoze ngira ngo mu mwaka w'1979 nibwo muri Iraq hafashwe abanyamerika bagera muri 52 ari nacyo gikorwa Donald Trump yahuje no kuba ashobora ngo kuzarimbura ahantu 52 bateganya kubombarda ahantu 52 hafitiye aba Irani akamaro n'ahantu higishijwe ngo za Sharia n'ahantu bigishije za Sharia ku buryo ngo ari ahantu habumbatiye amateka ya Irani cyane bakaba Donald Trump rero kuri Twitter ye akaba yavuze yuko aha hantu bazara Irani iramuka igize igikorwa na kimwe ikora kigamije guhungabanya ibikorwa by'ubukungu cyangwa se ibikorwa byari inyungu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump kuri Twitter yahise avuga ko byanze uko bizagenda kose azarimbura aka gace utuduce kandi ko bamaje kuturokariza aho turi cyangwa se bamaje kudushyira mu kado bamaje kuvuga bati hariya turahari nituramuka nibiramuka bibaye ni hariya tuzako wiga hari imigani wagiye wiga hari imigani bajyaga baca ngo wirukana mugabo kera ngo wirukankana umugabo kera ukamumara ubwoba bo nkeka ko yabivuze ariko ntago Irani ari agafuka imvugo rimwe buriya ni nabyo hari ibintu hari ibikorwa bahise bakora
bahise bakora ibikorwa bikomeye birimo nk'igikorwa kandebe gato y'ahantu ari hari ubutumwa bwahise bushyirwa ku rubuga rumwe rw'abanyamerika American Federal Depository Library Program bahise bagenda abo nabahakazi babantuza babanyaye Irani babikoze bahise bagenda bashyiraho ubutumwa reka wenda musomere abadukurike muri kano kanya ubu ni ubutumwa budasanzwe bwa Repubulika ya Isilamu ya Irani ntituzahagarika gushyigikira bagenzi bacu mu karere abenegihugu bakandamijwe muri Palestina abakandamijwe muri Yemen abanyagihugu ba leta ya Syria abanyagihugu ba leta ya Iraq abakandamijwe Bahrain abarwanyi nyakuri ba Mujahideen muri Liban no muri Palestina bazahora bafashwe mu mugongo natwe ubu ni ubutumwa bwashyizwe kuri uru rukuta rw'abanyamerika bikozwe n'abahakazi bagiye bafata ubu butumwa babushyirayo noneho barangije bafata video ya Donald Trump arimo avirirana mu maso anafite n'amantuza mu kanwa amaraso avirirana ibi n'abahakazi ba Iran babikoze kugira ngo bagaragaze imbaraga Iran ifite kuri internet yego bivuze ngo ibyo ari byo byose icyo tubona nuko iriyo injuru ntago tuzi ngo ni ryari ariko ibi bintu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko uri kubona izi ntambara tugenda tubona z'abantu bavandimwe zifite ibintu byinshi ubona harimo kwihorera harimo gusa naho bashyigikira Israheli cyane kuko uziko Israheli n'ubundi dacana wakana Iran ba ubu rero ibyo ari byo byose Israheli yo igiye kubituje igiye kubituje Iran igiye kuba iri gutekereza kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko ntago bicaye bafite inshuti bafite inshuti bafite Uburusiya bafite Korea ya Ruguru bafite n'ibindi bihugu bya biyobowe na Leta za Kiisilamu byanze bikunze ibyo bihugu biri bugire reaction rero hagakwiye kuba icyo ntuza iri bukora uyu munsi usibye ko nabona imbaraga zayo nasiozini ntago ndimo mbona imbaraga zayo rega nasiozini akenshi ni bino bihugu bikomeye birimo na za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ibihugu birimo ukuboko kunini kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika harimo kuboko kunini kwa Leta ishyiramo ingengo y'imari nyinshi ku buryo no gufata ibyemezo akenshi n'ubundi buri umuntu w'amafaranga baba bari imbere mu gufata ibyemezo ibyemezo byinshi bifatwa nabo ukaba rero wasanga ko byanze bikunze n'ubundi umuryango w'abibumbye ushobora kutabona uburyo ufata ibyemezo kuri iki kibazo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikifatira ibyemezo wowe urimo ubona iki hirya y'iyishwa ry'uyu mu general w'abanyayirani njyewe uko mbibona Donald Trump asa nk'umuntu ibintu avuze ashobora kubikora uribuka yiyamamaza ko yavuze ati nzubaka urukuta rutandukanya Mexique na Leta Zunze Ubumwe za Amerika biriya bintu abantu kugira ngo barwanye abimukira baturutse muri Mexique ariko nyira ngo batangiye kubikora baratangiye kamenya bivuze ngo rero kuba yavuze ngo twebwe ni haramuka hari ibikorwa Iran ikoze byo guhungabanya umutekano cyangwa se guhungabanya ahantu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite ibikorwa bibyara inyungu ko izarimbura izasibanganya turaduce bano batipe babikora uyu mutipe yabikora Donald Trump wowe ni yoko tubibonamo ariko nge ku rwego rw'ubukungu ndimo mbona ubukungu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bukomeza gusigwa cyane n'abashinwa kubera ko abashinwa ntumenya ngo babogamiye kuri Leta za Kiisilamu mbese bo bari mu bucuruzi bano batipe b'abashinwa bari mu bucuruzi bo ubona ntacyo bitayeho ibingibi rero birahita bigabanya babakiriya cyangwa
bya bihugu byakoranaga ubucuruzi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko bibarizwa muri monde islamique bitume bijya gukorana amasezerano y'ubucuruzi n'ubushinwa kandi kenshi ko nagiye mbibona igihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabaga ziyobowe n'aba Republicans ekonomi yabo yagendaga isubira inyuma isubira inyuma buhoro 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 ikaza gusa naho izahutse bayobowe n'abademokrati yego nicyo niteze nimwe muzindi ngaruka ziri negative ku ruhande rw'abanyamerika niteze aha Irani sinahakana ko ibi bintu nayo itazabikora itazihorera ishobora kubikora mu buryo bumwe cyangwa ubundi bashobora kubikora bakagira bakabikora barangiza bagafata uduce tumwe na tumwe leta koko Zunze Ubumwe za Amerika ikora wenda bashaka kutazakora ibitero nk'ibyo ntuza yakoze Osama Ben Laden aho yafashe ziriya nyubako zikarindimuka bakazirimbura wenda bashaka kutazajya kubikorwa nk'ibyo ngibyo binini ariko kutabigeraho uko bizagenda kose bazabikora bazihorera mu buryo bumwe cyangwa ubundi bashobora kujijisha bakabigira ariko bazabikora kuko niba batangiye gukora ubu buryo aba bahakazi bakora kuri ubu buryo birashoboka ko bashobora kuzakora ibindi bikorwa bindi ariko byanze bikunze bakabikora bazabikora bo bashobora kutabikora ku ngoma ya Trump bakabikora ku yindi uzamusimbura kuko ibyo ari byo byose n'ubundi na Amerika ifite uko irimo yihorera uyu munsi eh ofete niba bashobora gukora kubigikorwa nk'iki ngiki bakavuga ngo icyaba ibyabaye muri 79 umwaka w'1979 bakabigaburura uyu munsi babiguza no kuvuga ngo tuzarimbura uduce 52 duhwanye n'abanyamerika Irani yafashe bugwate ibyo bintu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zibyishyuye muri 2020 yego bivuze ngo rero aba batipe nabo na abanyenzika babika inzika kabisa bose reka tubitega amaso turebe gusa nuko bishobora gukurana none intambara natangiye kumva abantu bavuga ko hari intambara ya gatatu y'isi yose ishobora kuba barimo baragenda babivuga babigwisa babivuga ngira ngo wenda icyo twavuga kuri iki gikorwa kiri kuba kuri ubu ngubu niyo makuru ari ku isi yose ari update cyane cyane nuko nanone Al-Shabaab ejo bundi yagabye igitero muri hano muri Kenya yego bivuze ko rero hari ibirindiro by'ingabo z'abanyamerika baraharashe ubwo rero kuba bari gukora ibintu nk'ibi ngibi bivuze ngo ibi bintu bishobora kugira ingaruka yaba ku gihugu urumva ko no mu karere biri kudusatira plutôt bivuze ngo rero uko byagenda kose nta kundi nuko bitega amaso tukareba igikurikira tukareba icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika isho izakora tukareba icyo Irani izakora ni ukuvuga ngo rero reka tubirebe byose tubitegereze reka tubitegereze ariko niteze ko hari reaction abanya Irani bagomba kugira irenze kuko biriya byakozwe na Al-Shabaab hari reaction noneho Leta ya Irani izagira ntabwo tuzi ngo ni ryari ariko hari reaction abanya Irani bazagira ndabona hari ibitangazamakuru byagiye bigaruka kuri iki gitero cyabaye muri Kenya aho bivuga ko iki gitero cyakozwe na Al-Qaeda Al-Shabaab ariko ubusanzwe bivuga ko ikorana na Al-Qaeda cyafashwe rero nko kubahuka cyane cyane Leta ya Kenya ndetse n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zicumbikiwe muri iki gihugu n'igisirikare cyahozweho cyagabweho ibitero Leta rero ya Kenya yatangaje ko igisirikare cyayo cyafashe abarwanyi bane ba Al-Shabaab mu gihe yo ivuga ko abishwe ari abasirikare ba Kenya n'abamerika ngo iyo ni Al-Shabaab ibivuga igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kivuga ko iki gitero cyabereye hafi y'akarere ka Lamu kagendwa cyane n'abakerarugendo baje gusura iki gihugu cya Kenya ni ku gice cya Kenya gisatira ntuza Somalia bemeza ko nubwo Al-Shabaab yagabye igitero ku kigo cya gisirikare kugeza ubu umutekano wahoze waho umeze neza nta kibazo kuko abantu barongeye basubira mu byabo Amerika nubwo bimeze gutyo ubona ko nk'ubu narindimo ndeba indi nkuru
muri kimwe mu binyamakuru byandikirwa kuri internet hano mu Rwanda ko nubundi teganya kohereza abasirikare muri Iraq nyuma y'igitero cyagabwe kuri ambasade yawe. Aha. Bivuze ngo nayo nubwo irimigabe bitera handi ariko nayo irabizi ko ifitwe kandi urabona ko byanze bikunze ifitanye ikibazo na monde islamique. Cyane cyane ko buriya bari no mu bantu barwanya uno mutwe wa Islamic State. Islamic State ukunda kugaba ibitero by'ubwiyahuzi mu bihugu bitandukanye. Akaba rero hari ingamba zafashwe zo kugira ngo ibi bitero bikomeze birwanywe. Islamic State nikomeze kugira abantu ihungabanyiriza umutekano. Ngira ngo rero ni harandi makuru yandi wenda twasangiza abadukurikiye muri kano kanya abaye hari nayo twayagarukaho. Wenda katurebe nko kuri iyi nkuru yindi tugarutse hano mu Rwanda mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni kuri uyu wa gatanu nibwo polisi y'igihugu cy'u Rwanda yagiranye ibiganiro n'itangazamakuru aho yagaragaje ko impanuka zo mu muhanda zagabanyutseho ku kigero cya 17% mu mwaka w'2019 ugereranyije n'umwaka w'2018. Ibi rero bikaba mu buryo bw'imibare mu mpanuka zabaye umwaka washize wa 2018 zanganaga n'5611 muri uyu mwaka rero wa 2019 dusoje zanganye n'4,631 zigabanyuka nk'uko nari mbivuze haruguru cya 17%. Ibi rero akaba ari ibyatangajwe mu kiganiro n'abanyamakuru ubwo polisi y'igihugu yatangazaga uburyo umutekano mu gihugu uhagaze. Aho rero ishami ryo mu muhanda rihagarariwe na CIP Rafiki Mujiji aho yavuze ko polisi yafashe ingamba zikomeye cyane zirimo gufata bamwe mu batwara ibinyabiziga basinze bakabafungaho iminsi 5 ndetse bakabaca n'amanda agera ku 150,000. Ngira ngo izo ni ingamba zafashwe ubu ngubu nta muntu ugikinisha gutwara yasinze gahunda nigera y'amahoro. Hari umuvandimwe twaze tuganira kuri Noheli mubaza musaza we nimba ari mu rugo arambwira ati hari umusinzi agiye gucyura bivuze ngo n'abasinzi ubwabo bamaze kumenya ko batakemerewe gutwara kiriya kintu cyo guhuhamo urabizi ko cyahereye kuri ntuza iriya ntuza kiriya gikoresho cya polisi bahuhamo cyahereye kuri uyu muvandimwe w'umustari w'umuhanzi w'umunyarwanda Medi medanavuyemo nabonye polisi yaramwifashishije ku gupromotinga gahunda yagera y'amahoro. Rero ikintu cya kingamba nshyashya polisi yagiye yongeramo ubona ko byagabanyije ubusinzi. Ikindi ubona ko polisi iri gukorana bya hafi na hafi n'itangazamakuru cyane yaranarishimiye cyane baba bagerageje kohereza bakaburira abantu uzafatwa yasinze bizagenda gucya. Hanyuma nko muri monde ya transport ya moto ho byakorwaga mu buryo bw'akajagari ariko ubona ko uyu munsi polisi yashyizemo imbaraga ifatanyije na federasiyo y'abamotari bakora database ku buryo ububazi umumotari nimbe umumotari agongeye umuntu hano ntabyo kwiruka bapfa kuba babonye plaque yiwe n'ukumenya ngo uyu mumotari yitwa Karasira Steven cyangwa se Sekaryo Steven atuye hanaha moto afite ifite plaque siye cyangwa niye byose baba bifite. Uburyo bw'ikoranabuhanga bavuze ko ari nabwo buryo bwiza bagiye gukoresha kuko polisi yavuze ko mu buryo kuko ni kimwe mu bigo bya leta byagaragaweho ruswa mu bigo biza ku mwanya w'imbere mu kwakira ruswa no kujya ruswa. Noneho rero mu ngamba bavuze bafite nuko bashaka gukora ku buryo polisi no guhura n'umushoferi bigabanyuka kuko burya abantu iyo bahuye burya hari abantu bazi kwigisha umuntu mushobora guhura rwose utari ufite na gahunda yo kwakira ruswa ariko uburyo kwigishemo kayemera. So ibyo rero barashaka kubica noneho guhura kwa polisi n'umuntu shoferi bigabanyuke noneho aho bazajya bavuga bati imodoka iciyeho ikoze ikosa plaque zayo bazibonye bazite bakwandikira kuri SMS zayo. Nimbe polisi yarafashe ingamba zo kugira zo kurwanya ibyo byaha bikorerwa mu muhanda
ni nako byanze bikunze iri bugaruke kareba no kubakoze bayo yego ikareba kuri babandi bashinzwe kubahiriza amategeko ese bo barayubahiriza aha ngaha rero ni na bimwe mu buriya abantu bavuze ko polisi yavuze ko igiye gukora noneho gukomeza gukora ubukangurambaga bwo kwigisha abantu uburyo bwo gukoresha umuhanda cyane cyane wenda kuko mu mpanuka zitwara abantu harimo abakoresha moto harimo abanyamaguru harimo n'abakoresha velomoteri cyangwa se amagare iyi kiganiro bari gutanga ntuza ikiganiro kuri televiziyo y'igihugu uyu muvugizi wa polisi nahoze ndi kumureba rero kuri televiziyo y'igihugu arimo kuvuga kuri iyi gahunda yagira y'amahoro uyu uku kwezi kwa mbere bagiye kujya mu mashuri cyane bagiye kujya mu mashuri bigishe kuko uri kumva harimo abana bataha mu ngo n'abadataha mu ngo byanze bikunze ba mu kigo hari igihe bakoresha umuhanda babigishe ibijyanye na gira y'amahoro kandi ubona ko hari icyo byamaze mu bijyanye n'umutekano wo mu muhanda ngira ngo rero uvugizi wa polisi nk'uko wari umugarutseho ni CIP Kabera Jean Bosco aho no mu kiganiro n'abanyamakuru yagarutse kuri bimwe mu bibazo yarabajijwe n'abanyamakuru birimo kuba abapolisi harimo abapolisi bashobora kubwira n'aba bantu babatuka bababwira nabi cyane umunyamakuru yamubaje ati ariko se ni abanyamakuru abapolisi babigisha kuvuga nabi no gutuka abantu yasubije ko rero ibingibi atari byo koko bitajya binabaho ko mu byo bigisha ibyo bitabaho binabayeho byaba ari individu ntago byaba ari igipolisi cy'u Rwanda kuko ibyo ari byo byose natwe tuba mu itangazamakuru vraiment igipolisi cy'u Rwanda gifite ubunyamwuga ubona ko bafite smartness n'abantu ku giti cyabo kuko buriya polisi iri mu nzego zikora neza kabone nubwo habonekaho abayisiga isura mbi baciye muri babandi nyine bakira zandonye ntawo uba wabibatumye ni umuntu ku giti cye ibyo ni ibintu biba ni ka iri ku ka particulier ariko aha ngaha ho banavuga ko bafite uburyo bwo guhana mu buryo bukabije kuko buri ushobora gukora ikosa muri polisi warangiza wenda bakakujyana mu nkiko inkiko zikakugira umwere nago burya muri polisi biba birangiye ngo barakuzana rwose bakaba baguhana yaba kugusezera mu gipolisi yaba ku guha ibindi bihano bitandukanye bafite ibihano byinshi bitandukanye ubona ko igipolisi cy'u Rwanda kimaze kugira ubunyamwuga kandi turanagishimira ku buryo kirimo gikora ariko hari indi nkuru nabonye imaze iminsi irimo gucicikana cyane mu itangazamakuru ryo mu Rwanda ku bijyanye na Miss Rwanda nayo twayigarukaho ejo twari hari ikiganiro twe twakoze tunasaba abantu bakurikira umubavu TV online kireba ikiganiro kigaragaza uburyo Miss Rwanda abategura Miss Rwanda barimo bagenda bahohotera cyangwa se bakumira abanyamakuru mu gufata gutara no gutangaza amakuru yabo aho usanga bihariye donc badashaka kwitangaza amakuru ribyinjiramo sinzi icyo bikanga sinzi icyo batekereza sinzi icyo bagira ibi nanone tukabihuza n'umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ububanyi n'amahanga ndetse n'umuryango wa East Africa Olivier Nduhungirehe aho mu minsi ishize ambassador Nduhungirehe yavuze ko yatangaje ko niki gikurikizwa kugira ngo batoranye umukobwa uhagarariye intara ubundi njye uko mbibona iyi yakabaye minsi Kigali kuko n'ubundi la majorité y'abakobwa batorwa mu ntara zitandukanye usanga nta kindi baba nta handi baba baturutse babatutse mu mujyi wa Kigali ubundi subundi izo ntuza n'iziki iyo gaspillage ni iki yo gutakaza amafaranga bavuze bati Miss Kigali tuzatora aba Miss bazahagarara mu mujyi wa Kigali cyangwa se bazahagarara igihugu ariko baturutse mu mujyi wa Kigali kuko bo mu ntara bo ntabo harimo nahoze mbona avuga ngo kubera ko yagiye aba muri internet kenshi ngo ntago azi akagari n'umudugudu n'umurenge ukabona ko ni ibintu
ofete ni ibintu bikwiriye kongera ni kinamico ni kinamico ni n'ukudutekinika n'ukudushushanya n'ugushushanya abanyarwanda ikindi kintu cyavuzwemo cyane ni kijyanye ni hezwa rya ry'abafite ubumuga bw'uruhu kuko hari uwazanye umushinga uvuga ku kwihohoterwa abakorerwa ubona ko Mutesi Jolly ya ngwasa naho ya yashatse kumukanga cyane bisa naho byanabaye imbogamizi ituma asezererwa muri Miss Rwanda ku buryo itangazamakuru ryegereye ushinzwe abafite ubumuga bw'uruhu bamubaza kuko nimbe hari ihohoterwa bagirirwa avuga ko iryo hohoterwa rihari ndetse cyane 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 uburyo muri sosiyete abo bantu bafatwa ntago ubona bari integre cyane muri sosiyete wenda leta ishobora kuba ifite uburyo abantu bose bafata kimwe ariko ntago imyumvire ari imwe kubagize sosiyete nyarwanda ngira ngo ibyo ngibyo byo bya Mutesi Jolly buriya sinzi n'umuntu ushobora ku nawe ntago akunze kuvugwaho rumwe birasa nkaho ibintu akora atabikora kinyamwuga nta kinyamwuga kirimo nta professionalism irimo kuko uwumva ko abantu bamugarukaho cyane bavuga bati uyu mukobwa rwose aratubangamira ngira ngo nejo twabigarutse mu kiganiro twakoze aratubangamira agira gute agira gute nabonye hari n'uwateye urwenya aravuga ati ariko se ubundi yashyigikira uyu mushinga ko nawe wari kuzamuteza imbere abenshi bamushinja kugira gute kwisiga mukoro ka mukesha bakita mukesha wari buzamugira nawe gakamaro okay ibyo ni ibintu abantu babagenda bitangariza ku ruhande bavuga bati nawe ararwanya ariko wenda tutarebye kuri Mutesi Jolly abantu bategura Miss Rwanda bagakwiye kugira ibintu bakosora kuko akenshi na kenshi ntabwo igenda ivugwaho rumwe intekereza yuko iyi Miss Rwanda abantu bayikora nk'abantu ku giti cyabo nago bayibona mu gikorwa cyagutse cy'igihugu cyose bakagikora ku rwego nk'uko wowe washinga kampani yawe ukavuga ati ngiye kubikora gutya so donc basa nkaho badakora mu nyungu z'abanyarwanda muri rusange bakora ku nyungu zabo ku giti cyabo kuko biba ari inyungu z'abanyarwanda hari ibintu byinshi bakabaye bakosora bakakosora rwose bikakunda ejo nibwo navugaga uburyo bwo kuba bagarura baraheje itangazamakuru muri iki gikorwa ahanini ushobora gusanga byaratewe n'uburyo icy'ubushize cyagenze kuko icy'ubushize kukimanaginga byarabananiye birabananira kubera uburyo mwise neza Josiane kiriya gikorwa yaragihedinze yavugishije abantu Josiane bagakwiye no kumuhakaza ahubwo nta nubwo Miss Rwanda ariko se baramuhakaza gute uriya mukobwa ni mwiza Morgan yarafashe umushinga akajya kuwitira muri Miss World akavuga ngo ngafite umushinga wo kwita ku bana bagwingira ubwo se ariko ubundi bamuhakaza gute mbere y'uko bakompeta ubundi numva ko n'imishinga yabo yagakwiye bagakwiye kuyandikisha muri RDB ni kuko kiba ari igitekerezo cye ku giti cye yamara kuwandikisha ku buryo n'uwawukoresha uwo ari we wese yamushyikiriza inkiko ariko ubundi niko byanakabaye wa mwana binagenda niba batabikora ntekereza ko ari ikintu bakosora cyane cyane bano bakobwa bari kujya muri Miss Rwanda umuntu akajyana igitekerezo cye ubwo bazakurikira tubibi akabanga uko bazajya babigenza cyane kuko ibi ni ibintu byababaje abantu kuko kubona uyu mukobwa yifatiye yikoreye ikintu akikoreye igikorwa cye akivugira umushinga wafite ndetse akanatangira no kuwushyira mu muko akanahura n'imbogamizi za hamwe na hamwe bamukumiraga oya ikigaragara reka nkubaze ikigaragara ko Miss Rwanda ishobora kuba nta management ifite follow up yaba ba Miss nyuma yo kuvaho ni iyihe keretse Mutesi Jolly bahaye akazi ariko ni muri iyo Miss Rwanda ariko ejo bundi nari ndimo ndeba Sonia Lola yabaye Miss France 2004 uyu ufite amamoko hano mu Rwanda yari yazaniye ibitaro bya Ruhengeri miliyoni 65 z'amanyarwanda ukabona ko byibuze nyuma yo kuba Miss bafite n'icyo bunguka cyaba bibamarira bifite n'icyo bibamarira
ariko abacu se akiwacu koromba ari hehe cyaho uwo badateye inda arigendera arigendera yo se na wenda mu myaka wenda itatu yikurikiranya ntabwo turabona ukundi ariko nta nabo turabona nyine ngo tubone ibikorwa byabo bari gukora tubone ari abantu bakomeje gukora n'amakampani akomeye tubone bamamariza amakampani tubone hari product zisohoka zibanditse zibari urumva kuba mensi w'igihugu aho bimaze gutera imbere uwo muntu abafite izina nk'irya ambassadeur ofete aba batipe ni nko ko wagenda wowe wagira amahirwe ukaba ufite umuntu ahantu ukajya hanze ukiga ukabona gashinga ukagakopera ukakazana ariko hakaba hari n'undi muntu ushobora kugusunikisha ubushobozi afite cyangwa imbaraga afite akavuga ati jya mu nzira dore bano bavandimwe ba Mike Karangwa kandi turibuka ba Mike Karangwa muri za Salax Salax ubona ko isa naho ya feelings twavuga ngo n'iyi minsi Rwanda nayo iri mu marembera usibye ko yari anacumbagiye hari igihe yigize guhagarara cyane cyane igihe cya nko muri bibiri na za bibiri n'icyenda yongeye kugaruka muri 2019 na 2011 ngira ngo yego hari umwana w'umukobwa wari wabaye iminsi wa wundi waje no guterwa inda na Kate Kavio aza ubu ngubu ndumva ari no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamaze igihe kirekira afite ikamba rya Messi arifite Bahati Grass Messi Bahati yamaze igihe kirekire adafite umusimbura bikwereka ko ibyari byo byose ni proje y'abantu ku giti cyabo ntago ari proje ubona ko ministeri y'umuco ifite cyane kuko iramutse ifite isa nkaho iri mu kuboko gukomeye kuko iyi Miss Rwanda iramutse ibaye ifite gahunda yo kuzamura umukobwa w'umunyarwanda ikamushyira ku rwego rushimishije kuko burane nacyo babagamije ni ugufata umukobwa nyine mwiza amakampani akaba yamwifashisha mu kugira ngo abafashe gucuruza amakampani akabafasha bitewe n'uko wa mukobwa nawe ashobora kuburandinga rya zina rya ya kampani rikajya ku rwego rushimishije so haba harimo kumugira umustar ku rwego rwo hejuru ku rwego mpuzamahanga haba harimo kugira ngo abe umustar noneho rero ibyo bintu byakabaye ari ibintu bigaragara koko ko uyu mukobwa ahabwa ubushobozi bwose bwo gukomeza kubaka izina abenshi barava muri Miss Rwanda bakazima mu itangazamakuru ariko nibyagakwiye bagakwiye guhora bari bameze nk'isereri mu bantu ari ba bani nyine bahora batrendinga bahorana udushya dutandukanye bahorana ibikorwa bimeze gutya noneho bano bakobwa rero nabo wagira ngo bamaje kubona bageze kuri Miss Rwanda biba birangiye babumva ishema ryabo rirangiye ari aho ngaho ariko nago papasi y'iki gikorwa ari iyo ngiyo niyo gufata bano bakobwa bagacuruzwa naba ariko bikabacuruza bikabicururiza bakinjiza bakabona amafaranga kuko nicyo ubustari buvuze nuko umuntu ajya gushaka umuntu ha publicité akareba umuntu ufite izina n'eso nta yindi na ubundi hari umuntu uzi gukora izina mbona ntuza barusha izina ndimbati ndimbati azi gukora izina ndimbati na papa sava barabarenze na papa sava barabarenze burema na ubona aba bakobwa iyo barangije kuba Miss Rwanda umwaka urangiye biba bizimye uzabicunga urebe ubuse Liliana riheye Aurora riheye usibye Jory ukomeza gu ariko nabwo ni muri kariya ga company y'inari kaho ngaho karaho ngaho iyo nabyo birangiye ajyana nabyo birangiye niwakongera kumwumva ntiwakongera kumva ngo byagenze gute aba bakobwa nago baza agaciro k'izina bababonye icyo ni kimwe niba aba batipe nabo nibo twagakwiye kuba tubona kuri za panel publicité ziri hano muri uyu mujyi wa Kigali nta numwe nizo akabaye abatwara isoko amazina yabo bazi kuyakora na ba kibonke batigeze babona umwanya wo kugira ngo bakorerwe marketing iyo bakorerwa ubu ngubu guhera mu kwezi kwa 12 Miss Rwanda ariko uretse ko itari no kuvuga turimo turayivuga nyine kubera udufuti turimo tuvuga tugarukaho ariko n'udutuntu ubusa twabamarira iki ibi tuba tuvuga ko nta kintu byanabafasha ubundi nkeka ko ubu ngubu ibigo bikomeye by'ubucuruzi hano mu gihugu byagakwiye kuba bimaze kuzamura ntuza Josiane agenda nko mu
umudoka ihenze ubundi nabantu ba mu Rwanda ariko mbona akenshi biterwa ibintu byo mu Rwanda bisa nkaho bizitiye ahantu hamwe kuburyo abantu batagira ubwisanzure bwo kubyisanzura ubwo ndashaka kuvuga iki ndashaka kuvuga ko ubusanga nuko kuba popular ubushobora gusanga gushobora kunigwa n'ibindi bintu umuntu atamenye ibyari byo nibiraho niba ari abantu ku giti cyabo nicyo twakita nka self censorship donc kwitinya bubwabo kumva ukabona nabashaka nabagiye kumenyekana biragize birahagaze nibyo uvuga nibyo kuko ndabyibuka ko uriya mwana amaze kuba Miss Popira wabonye ko hari nabagiye babihuza n'ibindi bintu bitandukanye n'uko nibyo twavuze ejo nabivuzeho ntaga ari ikintu tutavuga byaje mu ingenga bitekereze iteye ubwo cyane cyane nivangura ryaje mu rwose abantu barabyitwaza biraba hari nabo byagizeho ingaruka byamuse Irene Iberi ari hehe somya makuru mugenzi wacu ibyishimo kwamenya ari nje ntago mazi uramuherutse nawe mperuka ibyo bundi n'umugabo w'umuvuga butumwa yari yatumiye ngo baganire ku byamise Rwanda akazanamo ibindi bindi uramuherutse nukuvuga ngo hari abantu byanagezeho ingaruka mu buryo buri bugaragara bivuze ngo igikorwa cya Miss Rwanda ubushize cyagize impact muri societe itari nziza kubi managing rero biranashoboka kuko ni naho nashingiye mvuga ko itangaza makuru bashobora no kuriheza bitewe n'ibyo bikorwa byabaye kavuga bati reka tureka abanyamakuru tubakumire batagira undi muntu bavumbura bikangera biga trendinga bikongera bika bustinga ukabona abantu birashwanyutse abantu barongeye barageze akaba ari uburyo bwo kugira gute ariko nkeka ko babiretse nibwo na Miss Rwanda yagira indangagaciro ibihe bareka reka nkubwire si tuburimo tubona Rayon Sport iri populaire no kubona amakuru muri Rayon Sport biri very simple nimbe hari amakuru ataruhanya kubona nayo muri Rayon Sport utayakuye kuri Sadate rwa Rutabura yago urumva rero nibyo ngibyo bya Miss Rwanda boni bagire management iri organized nibamara kuyigira bemerera itangaza makuru na ibintu bya Miss Rwanda urumva byitirirwa igihugu byitirirwa Rwanda byiba ubwiru by'abanyarwanda nico icyo navuga icyo twaherewe tunagarukaho n'abantu bikerereye business barashaka kuyifataho uko bashaka icya mbere mbabwira ko ibi bintu bitanashoboka abakobwa bakoresha sababo sababo babyaye sababene wabo n'abana b'u Rwanda n'abana b'igihugu ubaye Miss ni umukobwa uhagararira u Rwanda yavuze avuga mu izina ry'u Rwanda akoze ibara arikora mu izina ry'u Rwanda akoze ibyiza bikora mu byiza by'u Rwanda bivuze ngo ntabwo kiriya gikorwa nubwo yaba ari kampani yabonye isoko ryo kugitegura ariko si icyabo niba ariko babitekereza ko ari icyabo bakwiye kukimanaginga uko bashaka nta garanti y'imyaka itanu umuntu yabaha bakikirimo cyane rwose kubera yuko gukumira itangazamakuru bishatse kuvuga iki muri Miss Rwanda ni cyo umuntu ahera havuga ntago ari byo ntago bikwiye niba umuntu niba igikorwa atari icy'abantu itangazamakuru rikwiye kujyamo rikakijajinga ariko ubundi niba babona kumanaginga itangazamakuru batabishoboye baba inshuti naryo abanyamakuru katari abana babi honorable ntuza bamporiki siwe bahaye agace kajyanye n'umuco muri ministeri y'urubyiruko cyane iki kintu rero cyagakwiye mu byari bwiteho yagakwiye kubyitaho bijyana abangombwa abantu ba Miss Rwanda akabajyana mu itorero afitanye amakuru ya hafi n'abarikoramo kuko urumva iki kintu dutegure Miss ushobora no kujya ku rwego muri arega muri Miss Universe cyangwa Miss World agakompeta agatsinda kuko nimbi ibintu bikozwe n'abantu batari merite niko tujya gusanga tugasanga bya bintu byacu n'ubundi
Miss twohereje kuduhagararira nta nubwo abaye muri bangahe sibyo se biba ibyo biba kuko ngira ngo nta uragira mu 10 niba nahari numwe cyangwa niba biri ariko kandi tunavuge ko aba bantu uburyo bari kwitwara bikwiye guhinduka impamvu y'aba bantu aba bantu bategura Miss Rwanda n'abanyeshyari mubaye mutari abanyeshyari mubaye mutari abanyeshyari ntago mwakumira itangazamakuru ntago bari kumira icyo impamvu yo kuri kumira y'ishyari rya n'abantu muri kubona bari kwikorera udufaranga dukeya mwavuze muti natwe tudutura dushaka ubundi se mukora bimwe ubundi se mukora ibi nuko mukeneye kurya nta kindi kibicaraho nta rukundo mufite abo bakobwa mushaka mugamije kubacuruza mutanabafasha nabo gushaka amafaranga mubaye muri abantu bari gukorera abanyarwanda ntago mwazana ibyo bintu byanishyare bigomba guhinduka rero urumva ntako ibyo bintu mwakabaye mubikora mwakabaye muvuga muti twebwe cyo turi gukora n'abanyarwanda reka tubafashe batere imbere natwe dutere imbere ntabwo ushobora gutangira reka nkubwire ntabwo umwari umuntu ashobora kugira ubwenge bukuruse ace no mu nzira utanyuzemo kabone nubwo waba waramweretse inzira nyuramo ariko icyo mvuga cyo nuko uziko ejo bundi ntekereza ko ari kata bakoresha ntabwo mbizi niba ari nabyo niba hari nuwo bavugisha simbizi ariko hari umukobwa watsinze muri muri ibi bya Miss and Mister babyitangukira wa rudasumbwa na banyampinga ya ni umukobwa wabaye Miss muri Miss Miss Legacy Miss Legacy yabaye Miss Legacy banashaka no kumwaka ikamba kubera babonaga ari kurikoresha ashobora kurikoresha ibintu bitasobanutse biranga ejo wundi yari yasinze mu bahataniye mu ntara y'amajyaruguru Umusanze yaratsinze mu bari ariko Mutesi yaramubwiye ngo ese ubona gute Miss Legacy na Miss Rwanda ubona hari aho bihuriye mu bwego rwo gupfobya iki Miss Legacy byari mu rwego rwo kuyipfobya ubwo ibyo ngibyo birasa nko kuvuga bati reka duteshe agaciro ni konkiranse n'uburyo ushobora no gusanga ari n'uwaciye inyuma akamubwira atari ko wazaje muri Miss Rwanda twaguha pase wane uriya mukobwa ashobora no kugera kure urumva ashobora no kugera kure bashobora kumutesha agaciro bakamugira nk'uwa kabiri cyangwa se uwa gatatu mu rwego rwo kugira ngo bagaragaze ko Miss Legacy nayo ihuriye na Miss Rwanda kubera iki kubera yuko niba uriya mukobwa yarabaye Miss Legacy ntago yaba Miss Rwanda icyo cyo uriya mukobwa nakitege arimo baramwemereye ariko ntashobora kuba Miss Rwanda ndabivuze uyu munsi ni ku itariki 6 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2020 naba Miss Rwanda muzampamagare mumbwire ngo narabeshye niba rero atazaba Miss Rwanda azaba ari uburyo bwo gutesha agaciro Miss Legacy nicyo twiteze kubera iki kubera yuko bashaka kuyipfobya no kwitesha agaciro babahungu bake ibi bizabagaragarize bakunzi bacu bizabagaragarize ko Miss Rwanda nta feya ibamo nani feya ntabwo atsinda ugomba gutsinda babahungu bakina comedy bajya bavuga ngo bigomba guhinduka nawe ibi ni ibi mbivuze uyu munsi simbivuze niba bashaka guhinyuza ibyo mvuga bazamugire Miss Rwanda ariko araramuka atabaye Miss Rwanda ndaba mvuga ukuri urabuvuga ukuri kuko nta gushobora kunyumvisha uburyo umukobwa azaka agahagara hariya noneho umwe mu bajaja akanamubaza ngo dutandukanyirize ubundi uhuza gute ibigo bibiri bikora ibintu bimwe mu kintu kimwe ubugamije gusenya ikindi ubu niyadukira nkavuga ngo ko ukora kuri radio runaka tubwire ihuriye hehe n'umubavu TV online ndaba ntagamije kuyisenya uri gusenya ya radio ndaba ntagamije kuyisenya ni ukuvuga ngo rero niba ngibi bya Miss Rwanda n'iki byose na Miss Legacy abatwumva nta n'umwe wadutumye kuvuga ibi ngibi nta n'uwo tuzi wabo nta n'uwo tuziranye nta n'uwo turagira nta n'uwo twiganye nta naho duhuriye yewe nta n'uwo dusangira ibi rero ni uburyo bwiza bwo kugira ngo tugaragaze ibintu uko biba n'amanyanga bikorwamo ntabwo twebwe ntabwo turi babandi barya indimi oya uzitega ko tuzabembekereza we
ntagari uwacu tumusezeye uwo ngo tumusezeye ngira ngo tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye ibiganiro nakagaruka bizajya bihoraho tuzadora tuganuruka tuvuga ku nkuru zitandukanye twavuze ku nkuru ya Iraq ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho umujenerali ejo wundi rwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika yamwishe tuvuga no ku mutekano mu muhanda yego tugaruka tuvuga no kuri imisi tunatinzeho gatoya tugaragaza uburyo irimo igende ko harimo amakosa akwiye gukosorwa kugira ngo kibi gikorwa cy'abantu bose biyumvamo ubushize baravuze bati ni igikorwa cy'abantu iki kivugaho ibintu byinshi ngira ngo hari nta nubwo kuba yongeye kuba ni nk'Imana bari abantu bajye bashima Imana kuko urwego yari igezeho ntabwo yakagombye kubigaruka ariko nanone ngira ngo inama babahaye niba barabahaye inama zo guheza itangazamakuru ni bongere bakorane n'itangazamakuru iyo nama ntabwo nayo nkeka ko kugira ngo binagire n'imbaraga n'itangazamakuru mbaye ndi no mu nama yaba yarafashe icyo cyemezo cyo gutanga iyo nama yo guhagarika itangazamakuru no kurikumira naba narabyanze hakiri kare kuko n'ubu sindabyemera ndacyavuga ko ari ishyari ry'abategura Miss Rwanda bafitiye abantu bakora itangazamakuru ni ishyari rwose ndabivuze nzabisubiramo mu gihe nyifite umwuka wo kuvuga cyane turabashimiye cyane rero abadukunda bakurikira ibiganiro tubagezaho mu bavuti bonline mukore subscribe mushure umavudo.com ntagire urugenda adakoze.